Tariki ya mbere Nyakanga umwaka w'1962 Rwanda rwabonye ubwigenge maze abakoloni b'Ababiligi bari kuri imyanya bari bafite mu butegetsi bw'igihugu abanyagihugu barishyira barizana. Rudahigwa n'ishyaka inari ngo nibo ba mbere mu guharanira ubwigenge bw'u Rwanda. Hari bamwe mu Banyarwanda bagize uruhare mu guharanira ubwigenge babicishije mu ishyaka ryaharaniraga ubumwe bw'Abanyarwanda inari. Bahamya ko Rudahigwa ari we wa mbere waharaniye ubwigenge nubwo bwatanzwe yararangije kwicwa. Ngo Rudahigwa yatangiye acubuha cyane mu Banyarwanda asaba abatunzi kugabana amashyo n'abagaragu babo ndetse aciteka ko umuntu azajya akorera undi azajya ahembwa. Ni nawe waciye umuco wo guheka abana n'abagore b'abatware abategeka kujya bigenza. Mu gihe yaratangiye kurwanya bimwe mu bitekerezo by'abazungu atangiye no gusaba ko igihugu cye kigenga, abakoloni b'Ababiligi baramwishe. Ariko ishyaka yari yaratangije rya inari rikomeza guharanira ku Rwanda rwigenga. Mu mashyaka yariho muri 1959 nyuma ya Rudahigwa, uretse inari yari ishyigikiwe n'umwami Kigeli Ndahindurwa. Ngo andi mashyaka nta bwigenge yashakaga. Radera yavugaga ko bukenewe byibuze mu myaka 8 iri imbere, naho Parmehutu ikavuga ko ubwigenge ari ubw'Abatutsi. Nyuma yo kwikiza umwami Rudahigwa, abakoloni batoresheje kamarampaka mu matora yabaye muri Mutarama 1961 hemezwa ivanwaho ry'ubutegetsi bwa cyami hakimikwa Repubulika yashyizwe mu maboko y'ishyaka Parmehutu ritari ryiteguye kwigenga. Icyo gihe bamwe mu baharaniraga ubwigenge barimo n'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa bahungiye hanze y'igihugu, maze nyuma y'umwaka bumva ngo ubwigenge bwashyize bwegurirwa Abanyarwanda ku bushake bw'abazungu. Kuva tariki ya mbere Nyakanga 1962 abasimburanye ku butegetsi bumvise ubwigenge nko kwipakurura, kuko ubutegetsi bwa Kayibanda Gregoire bwaranzwe no kumenesha Abatutsi babatwikira ndetse bakanabasahura. Ubutegetsi bwa Habyarimana Juvenal bwakurikiye ubwa Kayibanda ubwo bwaje budakandamiza Abatutsi gusa, ahubwo witwa umunyanduga wese uhereye kubo yari asimbuye ku butegetsi yababonaga nk'abanzi b'igihugu. Iki ni ikiganiro Sinamateka ukurikira kuri BTN. Nge Ndimana Rwanda Jean Paul mbaha ikaze mu kiganiro. Ubwigenge nyabwo bugezweho kuri Repubulika ya gatatu yashyizeho politiki y'ubumwe bw'Abanyarwanda, kuko ari ifite intego yo kwegeranya Abanyarwanda no kubabanisha neza. Icyo kikaba cyari igitekerezo cya mbere cy'abaharaniye ubwigenge. Ibi biratuzana bigatuma tugera tariki ya kane Nyakanga. Ni umunsi ukomeye Abanyarwanda, kuko aribwo bizihiza umunsi wo kwibohora ibihe bitandukanye. Ubwo abazungu bageraga mu Rwanda mu mwaka w'1884 kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ihagaritswe tariki ya kane Nyakanga 1994 nyine. Tariki ya mbere Ukwakira ni tariki yibutsa itangira ry'urugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangiye mu 1990. Ubwo ingabo zaje za FPR Inkotanyi APR zahagurukiye kubohora u Rwanda ndetse zihagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu mwaka w'1990 tariki ya mbere Ukwakira, umupaka wa Kagitumba wagabweho igitero cyabaye ikimenyetso cy'itangira ry'urugamba rwamaze imyaka 4 nyuma y'uko abari bagize umuryango wa FPR Inkotanyi biyemeje kubohora igihugu hifashishijwe inzira y'intambara. APR ishami rya gisirikare rya FPR ku ikubitiro ryari riyobowe na General Major Fred Gisa Rwigema wari uyoboye uru rugamba. Bageze i Kagitumba, Rwigema yasobanuye mu magambo make impamvu y'urugamba rwari rutangiye. Avuga ko mu mateka y'u Rwanda ubuyobozi bubi aribwo bwazanye amacakubiri n'ibindi bibazo byose byari byugarije u Rwanda. Yababwiye ko akazi kabo kagomba ubwitange. Yagize ati, abafite ubwoba basubira inyuma kuko intambara dutangiye ikomeye, kandi ntimwibeshye ngo hari abandi bazayidufasha atari Abanyarwanda ubwabo. Mu gihe kingana n'iminsi 14 ya mbere y'urugamba,
bamwe mu bayobozi bakuru ba APR barishwe bitera icyuho gikomeye mu buyobozi ndetse n'umuhati utangira kugabanyuka ku basirikari bari basigaye mu bishwe harimo umugaba mukuru w'ingabo z'inkotanyi General Major Fred Gisa Rwigema wishwe arasiwe nyabwishongezi nk'uko amakuru yatangajwe icyo gihe yabyemeje yarashwe tariki ya kabiri Ukwakira 1999 abari bamuri hafi bavuga ku ijambo rya nyuma yavuze rigira riti aduye ameni piga ne Fred yari ce kuri iryo buye nuko aduye aturutse hakurya hariya aho nakweretse mu muhanda wa kaburimbo nuko arahaguruka yavuze ko ati aduye amekuja nicyo yavuze hanyuma intambara yatangiye nuko atubonye aduye atubonye hano ku musozi yarashe ayo masasu make nakubwiye rimwe niryo ryafashe leta fande Fred nkano mu gahanga. I think some people didn't want the news to spread yet, so they told him he was somewhere in the field and that. Nyuma yo gucika intege kwaba basirikare kubera urupfu rwa Rwigema kuwa 20 Ukwakira 1999 Perezida Paul Kagame wari majoro yavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yari ku ishuri maze akomeza kuyobora urugamba rwo kubohora u Rwanda azana uburyo bushya bw'imirwanire n'izindi mpinduka nyinshi zatumye APR itsinda uru rugamba. Tariki ya 4 Ukwakira ingabo z'Abafaransa 300 zageze mu Rwanda mu butumwa bwo kurinda Abafaransa bari mu gihugu ndetse icyo gihe ubwo batayo ya 9 y'ingabo za RPA zafashe umujyi wa Nyagatare. Mu ijoro ryo ku itariki ya 4 rishyire tariki ya 5 Ukwakira guverinoma ya Habyarimana yavuze ko inkotanyi zateye umujyi wa Kigali yahise afunga Abatutsi basaga 10,000 n'abandi banyapolitiki benshi mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Tariki ya 5 Ukwakira abasirikare 335 b'Ababiligi n'abaturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwaga Zaire baje gutera ingabo mu bitugu ingabo za Habyarimana. Naho tariki ya 6 n'iya 7 batayo ya 4 y'ingabo za RPA yafashe Gabiro. Tariki ya 8 Ukwakira nyuma y'isibaniro ry'inkotanyi ikagitumba ingabo za FAR Force d'Armée Rwandaise zisha abahima 1,000 bo mu Mutara mu bwoko bw'Abatutsi. Tariki ya 11 kugera tariki 16 Ukwakira mu Rwanda hakozwe ubwicanyi bwahitanye Abatutsi bagera kuri 400 mu cyahoze ari komine Kibirira ku Gisenyi aho byiswe igeragezwa rya Jenoside. Tariki ya 26 Ukwakira irya bega habereye urupfu rwa bamwe mu basirikare bakomeye mu Nkotanyi barimo majoro Bunyanyezi na majoro Bayingana baguye mu mutego wa FAR. Naho tariki ya 1 Ugushyingo hatangiye intambara mu ishyamba ndetse ku itariki ya 3 inkotanyi zifata umuhanda ujya Gatuna. Tariki ya 13 Ugushyingo Perezida Habyarimana yemereye amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi gukora ndetse anavuga ko ubwoko bugomba gukurwa mu indangamuntu nubwo bitigeze bikorwa. Mu mwaka w'1991 tariki ya 3 Mutarama APR Inkotanyi yahinduye isura y'imirwano igaba igitero gikomeye mu duce twa Gatuna na Kaniga mu rwego rwo kwima inzira ibikoresho by'ingabo za FAR. Tariki ya 7 Mutarama Abanyarwanda benshi bakatuye igihano cy'urupfu bitwa ibyitso by'inkotanyi. Itariki 26 Mutarama inkotanyi zafashe umujyi wa Ruhengeri zifungura imfungwa kuri iyi tariki kandi habayeho guhagarika intambara hashyirwaho GOM umutwe w'indorerezi z'abasirikare wari uhuje inkotanyi na FAR. Mu mpera za Mutarama kugera mu ntangiriro za Werurwe hishwe abagogwe bo mu bwoko bw'Abatutsi bari hagati ya 500 n'igihumbi. Tariki ya 16 Nzeri habayeho imishyikirano ya Leta y'u Rwanda na FPR Inkotanyi ibera mu cyahoze ari Zaire RDC ahitwa Nsele Dubadorite. Naho mu mwaka w'1992 muri Werurwe hashinzwe ishyaka rya CDR. Icyo gihe hishwe Abatutsi bagera kuri 300 mu Bugesera. Muri Gicurasi igitero gikomeye cya RPA cyafashe zimwe muri komine bituma abaturage basaga 350,000 bava mu byabo. Muri Kanama Abatutsi benshi barishwe ku Kibuye. Mu Gushyingo Leo Mugesera yavuze ijambo ku Kabaya
aho yakanguriraga abantu gutsemba Abatutsi. Avuga ko bazasubizwa aho yavugaga ko bakomoka muri Abyssinia, Ethiopia, banyujijwe mu mugezi wa Nyabarongo. Ibi byatumye mu mwaka w'1993 tariki ya 8 Gashyantare RPA yigaruriye igice kinini cy'igihugu iza no gusubira inyuma mu rwego rwo kumvisha amahanga ko Abatutsi bakomeje kwicwa urubozo n'ubuyobozi bwari buriho. Tariki ya 8 Werurwe hasohotse raporo mpuzamahanga yerekanaga uruhare rw'ibiro bya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu bwicanyi bwakorewe Abagogwe muri perefegitura za Gisenyi na Ruhengeri. Naho tariki ya 7 Mata, guverinoma ya Habyarimana yakiriye iyo raporo ihakana ibyimazeyo ibyari biyikubiyemo. Kanama hatangiye radio RTRM yacishagaho ibiganiro bibura urwango rukomeye mu Bahutu, aho bigishwaga ko Umututsi aho ava akagera w'umwanzi. Tariki ya 4 Kanama, RPA na guverinoma y'u Rwanda byasabwaga kubahiriza imyanzuro yari ikubiye mu masezerano ya Arusha. Guverinoma yari iriho yakomeje gutoza imitwe yakoze Jenoside irimo Interahamwe, impuzamugambi ndetse n'abandi bambari bagombaga gukora ubwicanyi. Tariki ya 28 Ukuboza, bataillon ya 3 y'ingabo za RPA, abasirikare 600 yageze I Kigali muri CND mu rwego rwo gushyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha. Mu mwaka w'1994, tariki ya 6 Mata, indege yari itwaye Perezida Habyarimana yarashwe saa 2:30 z'ijoro ubwo yagarukaga I Kigali ivuye Dar es Salaam muri Tanzania. Yarashwe ubwo yiteguraga kugwa ku kibuga cy'indege cya Kigali I Kanombe. Habyarimana apfana na Ntiryamira Cyprien wari Perezida w'u Burundi, kuko yari yasabye mugenzi we ko yamufasha akihutisha urugendo. Indege ya Ntiryamira ngo yari ishaje agasubira I Burundi bwangu. Tariki ya 7 Mata, Minisitiri w'Intebe muri Leta ya Habyarimana Uwiringiyimana Agatha n'ingabo 10 z'Ababiligi zamurindaga barishwe. Hishwe kandi abandi banyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwariho. Iki gihe Jenoside yahise ishyirwa mu bikorwa mu bice bya Butare, Gitarama na Murambi ya Byumba. Tariki ya 8 Mata, ingabo za RPA zafashe umugambi wo gutera Kigali ndetse no guhagarika Jenoside mu maguru mashya. Tariki ya 14 Mata, Ububiligi bwategetse huti huti ingabo zabwo kuva mu Rwanda no mu ngabo za Roni, ku buryo kugeza tariki ya 20 uwa nyuma yari amaze kuva mu Rwanda. Tariki ya 18 Mata, RPA yashenye inyubako yakoreragamo radio RTRM yashinjwaga gukwirakwiza umwuka mubi w'urwango mu Banyarwanda. Tariki ya 19 Mata, Perezida w'inzibacyuho Sindikubwabo Theodore yasimbuye Perezida Habyarimana yatanze imbwirwaruhame I Butare, aho avuka ashishikariza abaturage guhaguruka bakica Abatutsi bidatinze. Umuntu utarushyigikiye uwo mugambi nawe yahise atangira guhigwa bukware ndetse akicwa. Tariki ya 21 Mata, Inkotanyi zabohoye Prefegitura ya Byumba. Tariki ya 21 na 22 Mata, akanama ka Roni gashinzwe umutekano mu mwanzuro wako w'1912 kategetse ingabo zayo kuva mu Rwanda hagasigara 270 gusa. Tariki ya 30 Mata, RPA yagenzuraga umupaka wa Rusumo uhereye ku mupaka wa Tanzania. Naho tariki ya 16 Gicurasi, RPA yafunze umuhanda Gitarama Kigali. Tariki ya 22 Gicurasi, RPA yafashe ikibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kigali n'ikigo cya gisirikare cya Kanombe. Tariki ya 29 Gicurasi, RPA yafashe umujyi wa Nyanza. Tariki ya 2 Kamena, RPA yabohoye Kabgayi, ikiza bahigwaga bari baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu bahahungiye kuko bari bizeye ko Imana yaho bajyaga birahira yari kubarengera. Tariki ya 16 Kamena, RPA yafashe umujyi wa Gitarama aho guverinoma y'inzibacyuho yakoreraga. Gusa muri icyo gihe iyi guverinoma yari yamaze kwerekeza ku Gisenyi. Tariki ya 10 Kamena, tariki ya 21 Kamena, mu gushyira mu bikorwa umwanzuro wa Roni wa 1929, ingabo za mbere z'Abafaransa zageze ku mipaka y'u Rwanda na Zaire muri gahunda yiswe Operation Turquoise. Tariki ya 28 I Geneve mu Busuwisi, Roni yashyize ahagaragara raporo yemeza ko mu Rwanda harimo gukorerwa Jenoside y'Abatutsi.
tariki ya kane Nyakanga RPA yabohoye umujyi wa Kigali nyuma yo kubohora Butare ku ya gatatu uko kwezi guverinoma yari iriho yahise yerekeza mu buhungiro muri Zaire. Tariki ya 14 Nyakanga RPA yabohoye umujyi wa Ruhengeri. Tariki ya 17 Nyakanga RPA yabohoye umujyi wa Gisenyi. Tariki ya 19 Nyakanga hashinzwe guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda. Ayo ni amwe mu mateka n'ibikorwa bitandukanye by'ingenzi byaranze urugamba rwo kubohora u Rwanda. Nubwo uru rugamba rwatangiye ka gitumba, hari ibindi bice by'igihugu Inkotanyi zagiye zishyiramo ibirindiro kugira ngo zitegure urugamba neza, ari nabyo byabagejeje ku nsinzi nyayo. Hamwe muri ho ni ku murindi wa Byumba, ubu ni mu karere ka Gicumbi. Ibi byose kandi ndetse no kugera kuri iyi nsinzi, reka bitume tugaruka gatoya ku bigwe n'amateka by'intwari Fred Gisa Rwigema watangije urugamba rwo kubohora igihugu. Twamuvuzeho ariko reka tumuvugeho birambuye. Gisa Fred Rwigema ni intwari mu rwego rw'imanzi, rumwe mu nzego eshatu z'intwari z'u Rwanda. Izo nzego eshatu ni Imena, Imanzi n'Ingenzi. Urwego rw'imanzi ari narwo Fred Gisa Rwigema arimo. Gushyirwamo abantu baranzwe n'ibikorwa by'ubutwari bihebuje kandi bakaba batakiriho, bakaba baratabarutse bitangira igihugu. Ibi bikorwa birimo kugaragaza ubwitange batizigama, kwigomwa inyungu bwite, hashyirwa imbere inyungu z'igihugu zifitiye akamaro gahebuje imibereho rusange y'Abanyarwanda. Kubera ubutwari no kwitanga, Fred Gisa Rwigema yaguye ku rugamba yari ayoboye rwo kubohora u Rwanda ku itariki ya 2 Ukwakira mu 1999, ubwo yari umugabo w'ingabo za RPF Inkotanyi, Rwanda Patriotic Army Inkotanyi. Yaguye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda yatangije ariko ntarusoze, nubwo abamusimbuye batigeze bamutenguha. Ku ya 2 Ukwakira aba ari umunsi utazibagirana w'itangizwa ry'urugamba rwo kubohora, naho ku wa 2 Ukwakira haba ari umunsi wo kwibuka imyaka Fred Gisa Rwigema amaze atabarutse. Yaguye ka gitumba, ubu ni mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Gisa Fred Rwigema yavukiye Ruyumba tariki ya 10 Mata 1957. Aho yavukiye ni mu murenge wa Nyamiyaga ho mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Yabyawe na Anastase Kimonyo na Gatarina Mukandirima. Ahabwa amazina ya Emmanuel Gisa, yashakanye na Jeannette Rugeni, bakora ubukwe tariki ya 20 Kamena mu mwaka w'1987. Nyuma babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Abo bakaba ari Gisa Junior na Gisa Teta. Amen. Intambara y'imyivumbagatanyo yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1959 no mu 1960 yaranzwe no gutoteza no kwica Abatutsi, ndetse na Anastase Kimonyo se wa Gisa Fred Rwigema aratotezwa, aranafungwa,
amara umwaka wose muri gereza. Nyuma yuko uyu mubyeyi wafunguwe, umuryango we wabanje guhungira muri paruwasi Gatolika ya Kamonyi. Nyuma bikomeje kuba bibi bahungira mu gihugu cya Uganda, ari naho yakuriye agaragaza ibikorwa bye by'ubutwari. Nyuma yuko yaratangiye kuba impunzi akiri umwana muto cyane, ku myaka itatu gusa y'amavuko. Bakigera muri Uganda babanje kuba mu nkambi y'impunzi yo muri Ankore. Nyuma mu mwaka w'1966 bimurirwa mu nkambi ya Kankuje mu gace kitwa Toro, aho bari kumwe n'izindi mpunzi z'Abanyarwanda bari barahunze intambara zo gutotezwa kwarangwaga mu Rwanda muri icyo gihe nyine. Akigera muri iyo nkambi, Fred Giserwigema yahise atangira amashuri y'abanza, ayarangiza mu mwaka w'1972. Kuva mu bwana bwe, Fred Giserwigema ntiyumvaga neza impamvu ituma ababyeyi be n'umuryango we muri rusange bahunze, ndetse yahoraga n'ababaza impamvu badataha ngo bajye kuba iwabo mu Rwanda bave mu buhunzi, ariko bakamubwira ko mu Rwanda bitoroshye kuko nabashatse gutahuka bahuye n'akaga gakomeye karimo no gutakaza ubuzima bwabo. Fred Giserwigema yakundaga karasisi ka gisirikare cyane, bigatera umuryango w'impungenge cyane cyane nyina Gatarina Mukandirima, kuko gukunda ibijyanye n'abasirikare cyane byatumaga bakeka ko bishobora kuzamuviramo kureka amashuri akigira mu gisirikare. Arangije amashuri abanza mu mwaka w'1972, yahise akomereza mu mashuri yisumbuye yatangiye mu 1973 mu kigo cyitwa Mbarara High School muri Ankore. Nubwo yari akiri umwana, yahoranaga inyota yo kumenya amateka y'u Rwanda, kandi yakundaga kuganiriza abantu bakuru nabo bari barahunze bava mu Rwanda bari batuye hafi y'ishuri, akababaza amateka y'u Rwanda. Mu bantu bakomeye Gisa Fred Rwigema yahuriye nabo mu mashuri ndetse bakaba n'inshuti ze zikomeye bagatandukanywa n'urupfu, harimo Paul Kagame, ubu wabaye perezida w'u Rwanda kugeza n'ubu. Amateka y'u Rwanda n'ibijyanye no kubohora u Rwanda ntiwatinyuka kuyavuga utibanze cyane kuri izi nshuti zo mu buto zaje kuba icyomoro cyomoye imitima y'Abanyarwanda benshi. Dore ko imitekerereze, gukunda igisirikare, kwitanga no kwanga karengane ari ibintu bari bahuje cyane ubwo biganaga. Bombi baragendanaga kenshi bagasura abakuru baza amateka y'u Rwanda, bagahora bafite inyota yo kurushaho kumenya igihugu cyabo cy'amavuko, kandi bagahora batekereza icyo bazakora kugira ngo akarengane n'itotezwa bakorewe bihagarare burundu no ku bandi banyagihugu bumvaga ko bakibikorerwa. Fred Giserwigema yakundaga gusoma ibitabo by'abaharaniye kubohora ibihugu byabo nka Kwame Nkuruma, Mao Zedong, Fidel Castro n'abandi bagiye baba abantu b'indashyikirwa ku isi. Aho yigaga yahoranaga ishema ryo kwerekana ko ari umunyarwanda, kandi agakunda kuvugisha abo bigana mu Kinyarwanda nubwo bavugaga indimi z'amahanga, bigaragaza ko urukundo yari afitiye u Rwanda rwahereye mu buto bwe. Mu mwaka w'1974, Fred Rwigema nibwo yaje kureka amashuri asanzwe ajya mu gihugu cya Tanzania gukurikirana imyitozo ya gisirikare na politiki, aho na bagenzi be bari bahamagajwe na Yoweri Kaguta Museveni ubuyobora Uganda, washakaga kuzarwanya ubutegetsi bw'igitugu bwa Idi Amin Dada wategekaga Uganda muri icyo gihe. Muri Nyakanga 1976 nibwo Fred Giserwigema nabo bari kumwe harimo inshuti ye Salim Saleh bakomeje imyitozo mu gihugu cya Mozambique, aho bahuriye n'abandi basirikare barimo Colonel Msitu waje kuba umwe mu basirikare bakuru b'ingabo zari za FPR Inkotanyi zatangije kandi zikanatsinda urugamba rwo kubohora u Rwanda. Fred Giserwigema yatangiye kumenyekana cyane mu mwaka w'1979 nyuma y'intambara yakuwe ku butegetsi umunyagitugu Idi Amin. Mu 1980 igihe cy'amatora y'umukuru w'igihugu, Fred Giserwigema yari mu basirikare bakuru bacungaga umutekano wa Yoweri Kaguta Museveni wayoboraga umutwe wa UPM, Uganda Patriotic Movement, umutwe ufite akarusho mu gihugu kuko utarushingiye ku idini cyangwa ubwoko nk'uko byari bimenyerewe. Ku itariki ya 11 Gashyantare mu mwaka w'1981, hamwe n'abandi basore 27 barimo Abanyarwanda babiri aribo Rwigema Fred na Paul Kagame, bafatanyije na Kaguta Museveni
batangije intambara yo kurwanya ubutegetsi bw'igitugu bwa Obote. Kuva mu mwaka w'1985 Fred Rwigema yakomeje kuba umwe mu bayobozi bakuru ba NRA ishami rya gisirikare rya RNM, ari naho yaboneye umwanya wo gukomeza gutoza intambara abanyarwanda akabwira abanyamahanga yabagamo agaciro ko kuba umunyarwanda. Fred Rwigema yagiye agira imyanya ikomeye muri NRA ndetse abuwungirije umugaba mukuru w'ingabo. Icyo gihe Rwigema yasabwe n'ubuyobozi bwa NRA kwinjiza abasore barangije amashuri makuru mu gisirikare, maze abanyarwanda binjiramo ari benshi, babona uko batangira imyitozo y'igisirikare yo kuzabohora u Rwanda. Muri aba basore harimo na Kagame Paul, perezida w'igihugu cy'u Rwanda kuri ubu, waje kuba umugaba mukuru w'inkotanyi nyuma y'urupfu rwa Fred Gisa Rwigema rwo kuwa kabiri Ukwakira 1990, aza no kugeza ku ntsinzi ku ya kane Nyakanga 1994. Bityo intego yo kubohora u Rwanda ibigezweho. Fred Gisa Rwigema n'itsinda yari ayoboye ry'abasirikare babohoye u Rwanda bazirikana ibikorwa by'ubutwari bwamuranze. Abanyarwanda benshi nabo bubaha cyane izina Fred Gisa Rwigema kuko yabuze ubuzima mu gihe yashakaga kubohora u Rwanda ndetse akanarokora benshi. Nubwo tariki ya kane Nyakanga yizihizwaho intsinzi yo kubohora u Rwanda yabonetse Fred Gisa Rwigema adahari, ntawakwirengagiza ko urugamba rukomeye yatangije akanarugwaho ari rwo rwaje kugera ku ntsinzi y'amateka adasanzwe. Ikiganiro Isi n'Amateka cy'uyu munsi tugicumbikiye ahangaha ni ikiganiro ukurikira kuri BTN, ukakigezwaho ku bufatanye na NIG Media Production Company igufasha gukora ibijyanye na digital marketing ndetse igagukorera filme documentaire zitandukanye, publicité ndetse n'ibindi byose wifuza nka website management, web design ndetse n'ibindi. Aho ku bufatanye na BTN, abagana BTN bose bashobora gukorerwa advert hakubiyemo promotion. Mushobora kudusura kuri YouTube channel yacu Isi n'Amateka mukaba mwana bisangiza abandi. Njye ni Imana Jean Paul wabagezaga w'iki kiganiro, ndabashimiye cyane.